ibisigo byanjye ntabwo bigira abo bigenerwa n'abanyarwanda muri rusange. Niko se musore w'ibizigira aka gahuru niko gahuza mbisa ntasoni cyangwa nsabe bagutware ntasoni ngo wasoritswe. Hari umuntu uherutse kunyandikira ubwa mbere ari yumvise igisigo cyanjye cyitwa iwacu bazagukoshe arambwira ati ahubwo ntabwo ari ubusizi gusa ahubwo uri n'umuhanuzi. Umuntu wa mbere fataho icyitegererezo ni njyewe nyine ubwanjye. Ndamukunda cyane cyane Phil Peter cyane cyane. Nagize amahirwe yo kwitabira Atlanta ubuhanzi hazaho no kuba ku rwego rw'igihugu aho naho naratsinze. Imbuga nkoranyambaga zanjye zose nkoresha ni Facebook, Instagram, Twitter na YouTube hose ni Umusizi Murekatete. Murakaza neza kuri Paradise TV. Tukaba uyu munsi rero twabazaniye umutumirwa, umukobwa mutoya rwose. Ubwo ari bubatuganiriza ibintu bigiye bitandukanye, harimo impanuro, harimo testimony cyangwa kimwe inkuru ya. So rero reka dutangira twibwira, ni karibu. Murakoze cyane. Nishimiye kubana namwe uyu mwanya. Nitwa Murekatete Claudine. Ndi umwarimu urambye intwaro yanjye ni umuco gakondo, irage ryanjye ni ikaramu iteka nkaba umwasi wenyegezwa. Nitwa Murekatete nk'uko nabivuze, ndi uwa Mutwara Sibo. Mutwara Sibo wa Niyonsaba, Niyonsaba wa Ndangamira, Ndangamira wa Mubashankwaya, Mubashankwaya wa Kabatsi, Kabatsi ka Rubunge, Rubunge wa Rukara ugakomeza. Ndi umusizikazi, ndi umwanditsi w'imivugo n'ibisigo, ndetse ndi umwanditsi w'inkuru zishingiye ku bitekerezo, zirimo inkuru ngufi, inkuru ndende, n'ibindi n'ibindi. Murakoze cyane. Nifuzaga kubaza abantu batakuzi, reka tete uyu mwuga akora, n'umwuga ese waba uturuka mu muryango, harimo abandi basizi cyangwa kimwe, ni ibitekerezo wagize hanyuma wifuza kubisangiza abantu bagukurikirana? Impano y'ubusizi ni impano iri mu Banyarwanda, by'umwihariko nabivuzeho ko ndi Umunyarwanda. Ubwo ni icya mbere gishobora gutuma mvuga ko ndi umusizi, n'ubundi nkaba ntewe n'ishema nabyo. Hanyuma mu muryango wanjye dufite abahanzi batandukanye, ariko nta wabashije gutera intambwe ngo abigire umwuga, abigire akazi, abigire ibintu bishobora kumubeshaho, abigire ibintu bishobora gutuma imbaga y'abantu imumenya. Ni njyewe rero wabashije gutera iyi ntambwe yo kubigeza ku bantu biciye muri ubu buryo bw'itangazamakuru, biciye ku mbuga nkoranyambaga, biciye n'ahandi hantu henshi hatandukanye. Yego. Wenda hari ukuntu umuntu ategura amagambo message ari buhereza abantu, ugasanga afite target market cyangwa kimwe abantu runaka yageneye kuri wowe, se byaba ari urubyiruko, byaba ari abantu bakuru cyangwa ni abantu bose muri rusange? Urakoze cyane, ni ikibazo cyiza. Abasizi burya ni abahanzi nk'abandi. Ubusizi ibitekerezo byanjye aho biva nditegereza, ni kuvuga nitegereza ukuntu mu abantu tubayeho, imibereho uko bimeze umunsi ku munsi, hanyuma ngasoma. Gusoma, iyo usoma burya ibitekerezo biraguka, hanyuma nkaganira. By'umwihariko rero kuko ndi umusizi kandi nkunda ubusizi cyane kuva mu bwana, message yanjye cyangwa se ubutumwa nifuza gutanga buva aho hantu hatandukanye. Muri uko kwitegereza rero witegereza ibintu byinshi bitandukanye. Ibisigo byanjye ntabwo bigira abo bigenerwa n'abanyarwanda muri rusange, baba bato, baba bakuze. Ariko by'umwihariko kwitegereza kwanjye, urumva nanjye ndi urubyiruko, nkunze kwitegereza cyane mu rubyiruko, mu rungano. Nkavuga nti ese ni iyihe message cyangwa se ni ubuhe butumwa natanga ku rungano rwanjye,
ku gihugu cyanjye burya ni naho mba ntangiye umusanzu ku gihugu cyanjye urubyiruko nizo mbaraga z'ejo ariko ntabwo ari rwo nibandaho cyane ahubwo misa ubutumwa bwanjye buba bugenewe abantu bose ekoze cyane so rero tudatinze turaza kwifuza kumva bimwe mu butumwa ujya ugenera abantu nta kibazo rwose ibisigo yego babyita ibisigo hariho kandi n'imivugo yego ariko kugeza uyu munsi jyewe ndabasangiza ibisigo yego ubwo hari abantu bashobora kwibaza bati se ibisigo n'imivugo bitandukanira he byose ni bimwe n'ubundi ni inganzo y'ubusizi ariko mu mateka ubundi ibisigo byari nyabami mbere yuko hazaho ibisigo hari byo bitaga ibinyeto byahimbwaga nabo bita abenge ibinyeto rero byabaga ari imivugo migufi y'imikarago nk'icumi gusa hanyuma rero nyiraruganzu nyirarumaga umugore w'igihangange umugore w'umuhanga wabayeho cyane mu busizi aza gushyiraho uburyo bwo gusiga bw'ibisigo ubwo buryo rero bwari uburyo buvuga umwami n'ingoma ye bikarondora n'imibereho ye uyu munsi wa none rero kubera ko nta ngoma ya cyami igihari ibisigo byacu tubitura abanyarwanda tubitura rubanda yego hanyuma rero ibisigo byabaga bikoresha imvugo itsitse bikaba birimo amagambo adashobora kumvuga n'umuntu uwo ari we wese ndetse kandi ibisigo byagiraga abo biturwa hanyuma rero imivugo yo imivugo umuntu uwo ari we wese ubasha gukiranuka mu kinyarwanda ubasha kumva amagambo y'ikinyarwanda wese umuvugo yawumva umuvugo umuntu awukora hari message runaka yasabwe gutanga cyangwa se nawe yitegereje akavuga ati natanga ubu butumwa ariko mu mvugo itazimiza idakomeye idakoresha imvugo nyine itumvwa n'umuntu wari we wese yego ariko bwose muri rusange ni ubuhanzi ni ubusizi ibyinshi wabyumva mu gisigo wakumva mu gisigo no mu mvugo wabyumvamo ku munyamivugo w'umuhanga cyane yego urakoze cyane ikigaragara urasa nk'umuntu ukiri mutoya urasa nk'umuntu mutoya cyane ariko biragaragara ko wasomye koko nk'uko wabivuze urakoze cyane biragaragara ko wasomye kubera ko ndagerageza amateka se aba.com ntago babikuyamenya so tudatinze rero turaza kwifuza yuko utuganiriza yego nimba ntacyo bitwaye ukatubwira message y'umunsi wawe wageneye abadukurikiye kugira ngo byatware iki CD ntacyo byatwara kuko numugisha na amahirwe ahambaye kubona aho umuntu atangira ubutumwa n'iby'igiciro gikomeye cyane ubwo se naceceka ntabwo naceceka ntabwo nabikora yego mfite igisigo navuga ko ari cyo gishya mperuka gusangiza abantu kitwa iwacu bazagukoshe ndeka ngisangiza abantu ego ni kirekire cyane navuze ko ari igisigo ibisigo burya byagirwaga no kuba birebire munatavuga iminota ibiri cyangwa umwe ngo ahita asayuka ahubwo ukagenda ugakomeza ukavuga ibintu byinshi yego ku buryo umuntu aza kumva kuko akumva ko yumvise ego iwacu bazagukosha nakumiro nka ka wa musaza uvugwa mu gisakuzo gusarikana bya gihungu bisimbuwe n'ubusare twigeze ngunda w'induga n'inda ye nini uwo yakuwe na ruvumbitse rwa mvumba hose indinga n'akaraga bya kamuraragije impinga kabura n'uwagira ati mpore ngo mukize iryo ruba ryamubayeho nk'irage iryo rimuraza rubunda rimuraza rwa ntamba akavumbika no mu ivumbi ntasige naho rubanda ruvanye niko se musore w'ibizigira aka gahuru niko gahuza mbisa nta soni cyangwa nsabe bagutware nta soni ngo wasaritswe urampuruje ngo umpobere urampamagaye ngo ngutabare nk'aho watewe nta soni ngo nkwiyamburire imbere wambanje iyo ubanze iwacu bakagukoshanya mushira soni impinga utuye ngo uratunze ngo waratunganiwe kuva mu buto bwawe iminsi yaraguhaye ntiyaguhoraho kuyishima ngo uzishimisha kandi ngo utagire uwo wishisha
ariko washira isoni ngo nanjye nkwiyamburira imbere uzazi wacu bagukosha ngo amasibo yose ni wowe mutwara sibaho uhinze biraguhiruka heza n'ifaranga mirengera iduhiga ku bwinshi ngo warari rwijuru inganya agafaranga hari ni nayo mpamvu rihonga nk'uwari huzwe urarya umwungu sibibamba urarya urimenge hari ibitaribwa ugira ubwenge n'ubwira umese kamwuzi wacu bagukosha ibyo gukora kora byo buri kose ntukabikora ukundi kwa masibo yose ni wowe mutwara sibaho uhinze biraguhiruka heza n'ifaranga mirengera iduhiga ku bwinshi ngo warari rwijuru inganya agafaranga hari ni nayo mpamvu rihonga nk'uwari huzwe urarya umwungu sibibamba urarya urimenge hari ibitaribwa ugira ubwenge n'ubwira umese kamwuzi wacu bagukosha ibyo gukora kora buri kose ntukabikora ukundi iyi ziri wacu bagukoshe ni wo muco dore n'imyaka irambana yose gira nanjye mbona ikibondo mbona ububyeyi ari maragahinda nzaratwe no mu bubibe uko ni ku muco wacu bigena kandi ngiki kirenge gena mana ni igisigo kirekire cyane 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 kiri kuri YouTube yanjye yitwa umusizi Murekatete abantu baza kucyumva rwose se usengera muri hetorero nimba ujye ujya gusenga ese ya nagize amatsiko urakoze cyane abanyarwanda n'ubundi twahoze turi abakristo twahoze turi abemera imana ntabwo na abanyarwanda turi bene imana ubwo rero nanjye ntabwo nikuye muri bo kuko ndi we ndi umukristo yego nsengera mu itorero rya ADPR ndi umukristo mbese yego yego urakoze cyane umuntu nkawe impano yarayigendana nakugoye ese nta gisigo kigufiya niyo yaba ikimirongo mikeya ushobora kudusangiza gifite aho gihuriye n'ibijyanye na gikristo urakoze cyane ibisigo bya gikristo ntago nkunda kubikoraho cyane ntago nkunze kubikoraho cyane kuko abantu bibwira ko ubutumwa butangwa ari ubutumwa wenda bwerekeranye n'Imana gusa cyangwa se kuko uri umukristo ukagenda ukabatwa n'ubwo butumwa bumeze butyo oya ubutumwa ubwo ari bwo bwose bitewe n'abantu wabugeneye hari icyo byahindura hari umuntu uherutse kunyandikira ubwa mbere ari yumvise igisigo cyanjye cyitwa iwacu bazagukoshe arambwira ati ahubwo ntabwo ari ubusizi gusa uri n'umuhanuzi uri n'umuvugabutumwa uhambaye naguciye mu ijambo biri muri bimwe bitumye nifuza kuba kugutungura ngo ube wagira icyo dukora kubera ko nkubonyemo impano idasanzwe wabwiriza mbese mbona ufite ka kantu ko mu ijosi nibyo yimitswe urakoze cyane ubutumwa rero kugeza ubu ngubu ndi gutanga ni ubwo ngubwo guhanyuma niyo message n'ubundi yibanze ku ijambo ry'Imana yibanze ku bantu b'Imana nayikora rwose nkayikoraho kandi nayo ikanezeza abantu ariko ubu ngubu nibanze kuri ibyo ngibyo cyane murakoze cyane tudatinze rero ni iki waganiza abantu badukurikiye ashobora kuba ari urubyiruko ashobora kuba ari abantu bakuru ibyo aribyo byose iyi mesaje ntabwo ari iy'abana gusa umubyeyi yayikoresha yareba iki kiganiro akagisharinga cyangwa akagisangiza abana be bakiri bato niki wumva waganiza urakoze cyane ubundi iyo ngize amahirwe yo kugera nk'ahangaha by'umwihariko ku bantu b'urungano abantu bakiri bato nkunze kubabwira ngo niba dufite amahirwe hari amahirwe duhabwa n'ababyeyi bacu yo kugira papa yo kugira mama hari amahirwe duhabwa n'igihugu uyu munsi wa none nk'urubyiruko nkunze kubabwira ngo aya mahirwe ntituyapfushe ubusa twishora mu bikorwa bitwangiriza ubuzima bitwangiriza imitekerereze bitwangiriza ahazaza dufate amahirwe yacu byonyine kuba turiho nk'ikintu gikomeye cyane ikindi ubusizi nkora
bwigisha amateka. Nkunze kubwira urubyiruko cyane ngo twige amateka, twige igihugu cyacu, twige se cyanyuze mu bihe bihe, twige se uyu munsi wa none kiri guca mu bihe bihe, hanyuma dukunde iby'iwacu, dukunde hari ikibazo dufite mu Busizi cyo kuba urubyiruko urungano rutariyumvamo ikintu cyo gusoma amateka y'igihugu cyacu. Ariko iyo ngize umugisha wo guhura nabo, mbashishikariza gukunda umuco wacu nk'Abanyarwanda, gukunda amateka y'igihugu cyacu, tukayiga, tukayasoma, tukayamenya. Ikindi no gukunda Ikinyarwanda. Ikinyarwanda ni cyiza. Ikinyarwanda mujya mubibona ku banyamahanga, umunyamahanga araza agakoresha ururimi rw'Icyongereza cyangwa rw'Igifaransa, ariko yajya gusoza akavuga ati murakoze cyane, ukumva we afite ishyaka ryo kumenya Ikinyarwanda. Tugire rero n'ishyaka ryo kumenya Ikinyarwanda cyacu. Mubyeyi dukurikiye, shishikariza abana, kubashishikariza kumenya izindi ndimi, Ikinyarwanda, umuco wacu, amateka yacu. Kandi dukomere ku ndangagaciro. Muri iyi minsi hari indangagaciro zisa n'izatakaye, by'umwihariko mu rungano nk'uko wahoze ubivuga, mu rubyiruko, mu bana bato. Reka twongere tugaruke ku ndangagaciro zacu zikwiye kuturanga cyane. Yego, urakoze cyane. Nifuzaga kumenya n'uwuhe musizi ukunda hano mu Rwanda. Yego, umusizi nkunda, abasizi bose muri rusange ndabakunda, kuko turavugana, turaganira. Hari abambanjirije mbere yuko ninjira mu busizi nk'umwuga, ariko na bose ndabakunda. Bose ndabakunda, mbakunda kimwe, keretse ahubwo wenda ubwo mbajije uti hari se nk'ufata nk'icyitegererezo cyawe, ufata nka role model cyangwa icyitegererezo cyawe, wumva ati ndamutse ngize amahirwe nabikora nk'uriya, nabikora gutya kumurusha, na hari ibyo nakosora kuri uriya, nyine hari umuntu warebeyeho ukumva ibyo akora urabishimye cyane? Urakoze cyane. Mu busizi hari abasizi rwose bakoze cyane imbere yacu. Hari musizi Bahati Innocent yarabuze, ntabwo ubu ngubu turamenya ngo bye bimeze bite. Hari Tuyisenge ni umusizi, hari Rumaga ni umusizi, hari Dina. Abasizi ni benshi, ni benshi cyane nk'uko nabikubwiye. Ariko inganzo yanjye iba muri njye. Umuntu wa mbere wa mbere wa mbere wa mbere fataho icyitegererezo ni njyewe nyine ubwanjye. Kuko iyo nshaka gukora igihangano ndicara nkatekereza ko nabikubwiye, nkasoma, hanyuma nkavuga nti ndifuza gutanga ubutumwa kuri iki kintu, iki n'iki. Rero ibyo ngibyo biri muri njye, nibyo nsohora. Hanyuma ba basizi bandi twavuze haruguru bakomeye, nabigiraho kunoza njyewe, kunoza ibyo nahimbye. Nabagisha inama, nagira gute, ariko mbere na mbere akaba njyewe ubwanjye. Ni byiza cyane. Tugiye hirya ho gato, turetse iby'ubusizi. Ubusizi busa nk'ubuhanzi, niko nabyita. Ni ubuhanzi nk'ubundi bwose cyane. Hari umuhanzi waba ukunda ukaba nturabimubwira cyangwa nturamugeraho, ariko ukaba rwose umva n'indirimbo ye igiyemo wumva unezerewe? Urakoze cyane. Cyane cyane urutonde rw'indirimbo zanjye nkunda kumva zikunze kuba ari indirimbo zo hambere za gakondo. Ndazikunda cyane, ariko no mu bahanzi aba basanzwe nkunze gukunda indirimbo cyane kurusha uko nakunda umuhanzi. Uyu munsi wa none Bruce Melody ashobora gusohora indirimbo nkayikunda, Kenny Sol agasohora indirimbo nkayikunda, undi muntu agasohora indirimbo nkayikunda, gutyo gutyo. Knowless Butera agasohora indirimbo nkayikunda, afite indirimbo yitwa Nyigisha nkunda cyane. Ubwo ndikubwira ko nkunda igihangano kurusha nyine nyiracyo. Si ukuvuga ko na nyiracyo mba mwanza, ariko hari nk'igihe umuntu asohora indirimbo rwose sinyikunde. Ariko
ariko se burano muhanzi ra Phil Peter ndamukunda cyane ariko numva ndamukunda nk'umuhanzi mukunda nk'umunyamakuru ndamukunda cyane cyane Phil Peter cyane cyane nkunda nyine ukuntu akora umwuga we witangaza makuru hanyuma yageze no mu miririmbire urumva kuko nsanzwe mukunda nabwo mukunda kurushaho umuhanzi wowe rero nkunda ibihangano kurusha nyine uko nkunda umuhanzi okay. Ni igihe gihangano kiza kunso bavuga ku isonga yego mu ndirimbo ukunze kumva ni iyihe iza ku isonga wumva ukunze cyane yego urakoze cyane navuze ko nkunda izo zo hambere nkakunda n'izubu bitewe n'uko umuhanzi yahanze iya mbere nayivuze n'inyigisha kuba umuntu nyagasani ni indirimbo ya Butera Knowless ndayikunda cyane So tudatinze rero wakibutsa abantu YouTube channel yawe ku bantu bakunze ikiganiro cyacu cyangwa ku bantu bifuza kumenya ibyo ukora abantu bifuza gukomeza kumva impanuro zawe bagusanga hehe ya ako mbere yuko udusubiza icyo ngicyo nifuzaga kubaza ese hari hari tuvuge wenda ahantu ushobora kuba hari ubuhano izi mpanuro zawe ushobora kuba warazisangije abantu ese hari ibitaramo waba warageze ugira ese hari amahugurwa wigeze ujyamo mbese ni uretse kuba biri wenda kuri YouTube channel hari izindi activity bigeze w'involving maybe kugira ngo umuntu akomeze arebe akurikirane urakoze cyane kumbaza ikibazo nagize amahirwe yo kwitabira At Rwanda ubuhanzi n'umushinga mwiza utegurwa n'Imbuto Foundation ndetse na Ministeri y'Umuco twagize umugisha mu bagize umugisha wo kuba muri iryo rushanwa nanjye ndimo yego nitabiriye rero iryo rushanwa ryaheraga ku rwego rw'akarere aho ngaho ndatsinda ku bwa bya bihangano byanjye navuze haruguru hanyuma ku rwego rw'intara naho naje gutsinda hazaho no kuba ku rwego rw'igihugu aho naho naratsinze yego numugisha ukomeye cyane niho hantu navuga ko ibihangano byanjye nabigaragarije kandi bigakundwa cyane yego so urakoze cyane watwibutsa YouTube channel yawe urakoze cyane imbuga nkoranyambaga zanjye zose nkoresha ni Facebook Instagram Twitter na YouTube hose ni Umusizi Murekatete wasoma wakwandikamo Umusizi Murekatete muri YouTube ushobora kwandikaho igihangano iwacu bazagukoshe bacuruza iki nguhoze aho hose uhita mbibona ariko izina nkoresha ni Umusizi Murekatete ku mbuga nkoranyambaga zose urakoze ntabwo twasoza tutakubwiye ko wambaye neza urakoze cyane nta muntu w'umwihariko hari ni njye uhitamo umwambaro bitewe n'aho ngiye kujya yego iyo fashion se yabikorerwa hehe ngo natwe tuzagereyo iyi ni made in Rwanda nuko nk'uko ubibona nta handi handi w'umwihariko nuko narayidodesheje nyine nk'uko ushobora kuvuga uti nkeneye kudodesha umwambaro umeze gutya na gutya guba wundodera gutya rero uyu munsi mpitamo kuza nkwambaye urakoze cyane rero tuganye ku musozo w'ikiganiro cyacu uyu munsi murakoze cyane nanjye reka mbashimire ni umusanzu uhambaye kubona aho umuntu agaragariza impano ahantu ubuzi neza ko umwe cyangwa babiri bashobora kuzabona iyo mpano yawe mwakoze cyane Imana ibahe umugisha